nyine bitanogeje neza agomba gusubirayo rero kuko nubundi akanoza isezerano yari yagiranye na mukuru ubwo niwe rero Jarene reka tujye kuri PR abantu bayitu bajije cyane mutangazaji bamubajije bati uwo mukinnyi ni nyabaki rwose ni muntu kinyuma yo gushinjwa kutangaza ibihuha ariko ejo wari kunkumura avuga uti cya mwakira umukinnyi iyo rwose ndayikomeraho ndarwana nayo mpaka ibaye yo kandi ndatwa twaramuvuze mbese bazakaniye njye ariko sinamwemeye neza ntawe twavuze fashe cyane Raouf Memeri dawo waya ntawe twavuze narakubwiye ngo hari umediateri wabaye wambwiye ko wamumpaye ahubwo hari abakinnyi wajya guma tugataha tutabavuze hadi twende uyu dushaka kuzamugarukaho ku munsi weje ariko ntawe twavuze kuri mikoro ariko navuze ko ari umeri jambo wa championnat wa Côte d'Ivoire wa Burkina Faso tuza kuvugaho nari nanamuguhaye ahubwo wo twavuze kuri mikoro ni wa Côte d'Ivoire uri mwibuka kuri Celestin tuvuga Diarra nyuma hasigaye nka byumweru nka bibiri gutyo mu bimweru uyu waramuma ubwo ntabwo twigeze tumuvugaho ariko namuguhaye akina tumwinjireho rero ahubwo Evrine aduterekereho video ye mbere rwose nayinyujije mu cyitwa mu bugororangingo screening burya abasirikare babanza baga screening Evrine ayiturebere rwose aho bagiye kurwanira aho bagiye kuba bari nyine bakambitse uyu mukinnyi rero Leonidas ni umukinnyi mwiza w'umunya video iriho yambaye jersey y'ikipe y'igihugu ya Burkina Faso les Étalons ni homme integre kuva kwa kapiteni Traoré ubwo bavuze bati tubuze Jack Diarra reka turebe ko muri Burkina Faso tutabona yundi mwiza Raouf Mamel Diao Mamel Diao ni umukinnyi ukina nimero 10 ku mugongo niwe mukinnyi ufite imyaka 21 y'amavuko akaba yaravutse muri 2003 akaba akiri ikipe yaho iwabo yitwa Sonabel Football Club akaba uyu mukinnyi numwe mu bakinnyi bashobora gukina right winger ndetse na left winger ariko akina ubundi nimero 10 mu kipe yabo ndetse niwe bayemeri joueur wa championnat yabo cyangwa se umukinnyi witwaye neza muri championnat nkuko Clement wavuga ati niwe witwaye neza muri championnat y'u Rwanda ndetse numwe mu bakinnyi bahamagarwa mu kipe y'igihugu ya Burkina Faso nubwo yakuriye mu zabato zabo arizo yagiye akina ariko ahamagarwa mu kipe nkuru noneho ya Burkina Faso ko Faustin nyakujya ukandikamo utazaba genda kujya mutangaza joueur di championnat oya niwe wakanditse muri niwe ahubwo n'amafoto Evrine reka ngende nyamo kabukira n'igihemba gifite nibyo bagiye bavuga ko ari we mayor nyine akaba uyu mukinnyi rero mwugo Burkina Faso baheruka gutegura cani ubwo igihugu cyabo cyajyaga muri Tanzania rero ndasubira bakina Zanzibar ririya rushanwa rya bateguragamo amarushanwa bategura cani bazikizaba mu kwezi kwa mbere uyu mukinnyi n'umwe bakinnyi bagiye bahembwa hariya muri icyo gikombe cyabereye muri Tanzania yabaye Omed match muri match yahuye Zanzibar na Tanzania bamuhimbi 500 y'amatiziti Burkina Faso yahuye na Zanzibar yewe kwa Zanzibar wahuye na Zanzibar wana poste shilingi bari mukamutse komeza yabaye Omed match ni umukinnyi muri sezo ebyiri zishize witwaraga neza ndetse no mushize muri sezo yabanjije ingiyi yari mu bakinnyi beza barwanaga umwanya ariko ni abo wa mbere ariko uyu mwaka niwe mukinnyi mwiza wa championnat none se Faustin muri iyo meyeri wenda mu nkuru uze kureba hari icyo tatubwira ni meyeri yakoze iki yatanze assist zingahe ko icyo aperi ikeneye kugeza ubu ngubu gituma inagura nimero 10 nuko batabona ko Lamine Ba imipira atanga ku mwataka navuga ngo idahagije sibyo bakavuga batereka tuzane nimero 10 bakavuga bati wenda ni nyuma ye gake yego abo baramti ntabwo nabo bakreya ma occasion cyanatumye n'umwataka Rutayizama ajya gushakira mu mpande kako Rutayizamu wa Peru ubona ko kubona imipira biba binagoranye
none muri uko kuba meyer abanze mbe Faustin inkuru udushakire ndimuvugaho zimwe na zimwe statistique ziravuga iki Ligue E Burkina Faso Ligue E Burkina B inkuru yatumye mpamagara mu ikipe y'igihugu wenda niba bitarimo nujye uzisomerega nta kibazo nyine zisobanura kuba icyo kintu ubundi yega dufasha abantu cyane iyo twavuze umukinyano abantu bose bazi ko dutanga details zuzuye ahantu akaza bamuzi baravuga bati titre yayo Raouf Memer Diao la surprise de Brahma Traoré avec les étalons. Uyu Raouf Diao umukinnyi utunguranye nyine muri iyi kipe ya Burkina Faso. Iyo ni article ku itariki 10 z'ukwa gatatu 2025. No mutoza wabo bantu baramuzi. Le sélectionneur des étalons Brahma Traoré arrive sa liste de 25 joueurs pour affronter Djibouti et la Guinée-Bissau. Umutoza Traoré yahamagaye abakinnyi 25 bagomba gukina imikino ya Djibouti na Guinée-Bissau. Lors des éliminatoires de la Coupe du Monde 2026. Parmi les joueurs convoqués figurait un seul évoluant dans le championnat burkinabé. Il s'agit de Raouf Memer Diao, joueur évoluant avec l'AS Sonabel en Ligue 1 du Faso. Jeune milieu de terrain de 21 ans. Raouf Memer Diao est passé par les jeunes catégories des étalons avant de véritablement franchir un cap. Dans un club qu'un sélectionné local, Moussa Ouedraogo, actuel formateur à l'Académie Basga, Joe est celui qui a vraisemblablement révélé Memer Diao. Moussa nyine nawe niwe mutoza wagiye amukurikirana akiri mutoya ari nawe nyine ubwo wafashe kugira ngo Traoré nawe abe yamubona nk'umutoza mukuru. Bati rero kuri karite zebwe niho ngiye technique au-dessus de la moyenne de joueurs du Faso Foot. Ubwo twavuga ko ari hejuru. Au-dessus, yes. Ari hejuru yabo bakinnyi nyine bakina aho ngaho. Physique. À mon avis, si toutes les conditions sont réunies, il a toujours une marge de progression pour le haut niveau tactique. Ubwo bari kuvuga kuri karite ze ni ibitekerezo umuntu yamutangagaho mu buryo buri physique ubona ko muri conditions zose z'imikinire buri munsi agenda agira icyo yiyongeraho. Animé d'une vision périphérique très élevée, il voit à la fois l'espace propice au jeu en temps le corps. Iyo bari gukina nyine ubona ari umukinnyi ushobora kureba espace mu abakinnyi barimo akaba yabafasha mu mikinire. Akanyuma rero muri psychologique bati il aime le défi pourvu que l'on lui fasse confiance et qu'on lui donne le libre choix d'organiser l'animation du jeu. C'est un vrai servant quand il a le ballon. Nyine ashobora kuba yafasha mu bitekerezo uburyo akreya cyane. Ariko bakavuga bati ni nk'ubwonko bw'ikipe mu gihe ikipe iri gukina. Aho rero ariko nta tubare tugaragara. Utubare ntatwo muri uyu muntu nta tubare shaka izindi kugeza igihe tubone utubare. Nta tubare rwose. Urumva nta tubare ni nka kwa kundi natwe iyo turi hangaha kwa kundi urumva n'umuntu wabivuga uvuga ati n'umukinnyi karuburateri mbanderateri niwe umuntu akazategereza kuvuga uti se yatsinze ibitego bingahe atanga assist zingahe. Nayibonye ari article none ivuga ko ari we mukinnyi wa saison. Cyo isome rero. Raouf Memer Diao est le meilleur joueur de la saison 2024-2025. Uyu Raouf Diao niwe watowe nka mukinnyi mwiza muri saison ya 2024. A été désigné meilleur joueur de la saison 2024-2025 du championnat burkinabé. Il annonce fait sur le compte Facebook de la Fédération burkinabé de football. Byatangajwe kuri konti ya Facebook ya Fédération Burkina Faso. Âgé de 21 ans, le meilleur offensif évolué au sein de l'AS Sonabel Ouagadougou. Umukinnyi w'imyaka 21 nyine ukina hagati asunika imbere nyine wa Sonabel
Au cours de cette saison, Dao a inscrit 5 buts en championnat, muri iyo sezo Dao yatsinze ibitego bitanu, ce qui a largement contribué à sa victoire dans cette catégorie. byatumye nyine ari nawe utsinda muri iyo kategori. Ces performances impressionnantes n'ont pas échappé aux observateurs, ce qui pourrait expliquer sa convocation par le coach Blama Traoré pour rejoindre les étalons lors de la prochaine les groupements. umusaruro we wanyuze benshi bakurikirana iyo shampiyona binatuma agirirwa icyizere cyo guhamagarwa muri iyo kipe y'igihugu ya Burkina Faso. But il y sera également en négociation avancée avec un club tanzanien, icyo gihe cyakipe muri Simba. Tanzania Simba yaramushakaga. Ati rero ahandi bahita bagaruka forume awagadarago bya bindi by'ibigwi byiwe. Urumva yatsinze ibitego bitanu nibyo bagaragaza. Wenda assist nizo bataduhaye. Ziraza assist. Igihe assist zitaraza rero nkongera nkibaza ko dufite Lamine Ba yatsinze bingahe? Lamine Ba yatsinze bitanu. Harimo ibya penalty ra? Cyangwa Mamadou Sine wari ufite ibya penalty. Mamadou Sine wagiye utera penalty. Ariko uti shampiyona ziratandukanye. Arumva umwana ugerageza gukina muri Burkina Faso wakomeye Leonid. Abakomeye aho ngaho ngiye cyo mba mvuga Faustinho muri bya bindi duhora tuvuga ko ikipe zigira icyizere ko niba barazanye Lamine Ba avuye muri under 23 ya Mali. Mutangazaje natubwira ati yendaga no kujya mu Faransa ubwo ikipe Lamine Ba yatsinze bitanu atanga na assist 5 mu mikino 24. Ko bazahatanara nyine baje guhatana neza ko bazahatana Lamine Ba bitanu arabifite ko bazahatana na assist 5 rwose. Aha ngaha ubwo niho bagomba kuvuga bati rero niba tuzanye. Ariko rero Lamine Ba hari agasukari ubura, hari agasukari umukinnyi w'umutekinisiye n'ubwo tubare twahaba, hari akantu ewana kwa wa mukinnyi uhindura nk'uko wenda uyu mwana keretse niba ari karite z'abanyamakuru bamwandika, ariko urumva iyo bavuze bati umukino arawutegeka. Ubona ko APR yabuze uriya muntu udirije hariya kabisa, uvuga utuye n'ikibamba wa APR kumwaka umupira bigoranye kandi kuwujyana imbere nabyo bimworohera uwo mukinnyi ugera bu Leonidas. Ariko siyo uzashobora no gukina ama wing back nanone ni muto. Mupimiye nko ku mikino ibiri ya Rayon Sport yakinnye kuko arya yose ntiyayikina. Yarayikinnye yose ndumva yarayikinnye. Aho yabaye yabaye intama yabuze muri uwo mukino. Yaba umukino wenda w'icyamahoro n'abagerageje, ariko ibi naho n'icyamahoro se wamubara ubaze batanu baperforminze neza wamushyiramo. Ni ukuvuga ngo kandi grand joueur agaragara no kuri grand rendez-vous. Uko ngewe ntekereza ko nizo assist za Lamine Ba ushobora kugenda usanga wenda ni match ya Rutsiro ya Gasogi ya Gorira. No kuvuga Lamine Ba keretse iyo abonye umupira nyine nawe yagezeyo gushota ishoti rishobora kubyara igitego, ariko kuvuga ngo arazengereza wenda azana umupira uvane hagati azengereza abo bakina, bigaragara ko uwo APR wo ntawe wamugana ifite keretse n'ibizo karite. Lamine Ba wamushyira munsi ya Shaibob. Shaibob yarakomeye, wamushyira munsi ya Shaibob n'uwe imyaka niyo. Ubwo iyo tuvuga umukinnyi utegeka ni tuvuge n'imyaka, cyangwa se ufata uvuga uti fata Ruvumbu wa Rayon Sport ufata baro ikipe igakangara, ndavuga uti umuntu kabisa urabona ko ni nimero 10 hatari. No kuvuga ngo uyu mwana rero nibi biri kwandikwa kabisa uko bigaragara, urumva baravuga ko kariteze kuri physique bavuga ko agenda yevoriwa umunsi kundi, ariko umupira ngo arawanima cyane. Nko muri APR yo Jibril watarataza nta wundi mukinnyi wabonaga ushobora kuzonga adversaire cyangwa se adversaire ashobora gutinya, kandi uwo nawe warakenewe hagati mu kibuga utinyitse utamburwa umupira ukorerwaho amakosa menshi cyane. Icyo turacyemeranya wenda ntabwo bigeze. Hanyuma na selection iheruka uyu musore yari ahari ya match ya Tunisia reba ko naguhaye yari ahari yandikwa inkuru nyinshi aho barandika kweri iwabo barandika ariko ushake n'akandi gakorerwa nta nasomye y'icyongereza namuhaye mu kanya. indi hariyo ndi mumpaye bayo naguhaye ya Tunisia Burkina Faso. nze ubwo shyira aka gafoto ari kumwe na Aziziki. ubwo ibindi wenda byaba ari ama statistique mu bijyanye n'ama assist burya Clear urumva ibitego bitanu
ariko gutorwa kiriya biriya n'ibihugu bya Tara Leonid ashobora nko gutsinda ibitego bitanu Leonidas muri match iheruka guhuza Burkina Faso na Tunisia ariyo natumye uriya mukinnyi witwa Diarra Jacques bamubonamo bagahita bamugura ikipe ya Esperance. Uyu musore yabanje muri 11 barikinye iyo match. Erega kubanza mu byo sinkibigiraho ikibazo Faustinho kuva aho mbona uyu mukinnyi wa EF akina muri Nigeria. Ibyo byose nkibitinda ngensigaye ndeba ibikorwa ikipe yakinye ça dépend ushobora kuyijyamo rwose ukanabanzamo kandi ntacyo uri bumari ariko aho ngaho urumva ko nyine bamwandika nk'umukinnyi urumva ni espoir ni revelation aratanga icyizere mu mupira wa Burkina Faso ko ari umukinnyi hatari ariko nanone nkongera nkabikunda Faustinho kuko niba shampiyona yacu yarapfuye itakigira espoir itakigira revelation byaba byiza uramutse ufite amafaranga ukajya kuzishakira ahandi kugira ngo uzanazicuruze sibyo niba tuvuga tuti shampiyona yacu irangiye nta mukinnyi uvuga ute wejo hazaza wagurwa ngo azakugirira akamaro ubwo icyo uri bukore ni ukujya kuzishakira hanze niba ufite amafaranga ahabonetse espoir nk'uko nguko kuwo ngo mwavuga gataho reka ngende mugure muzane ufite imyaka 21 nshobora kubana nawe imyaka 3 yazamuka nkahita ngira gute pya munaga ku isoko kuko shampiyona yacu yarapfuye nta mukinnyi ukibonekamo wejo hazaza ndavuga cyane cyane mu banyarwanda shampiyona yacu nta mwimerere yaba ibyo bya competition yaba ibyo kuzamura Tara kuko ushobora nanone kuvuga umuntu ushobora kujya muri analize akavuga ati na shampiyona ya Burkina Faso ntikomeye ariko shampiyona ya Burkina Faso yarisobanukiwe pari shampiyona icuruza abakinnyi ivuga iti twebwe tuzi urwego rwacu tuzahatana ku ruhando rwa Afrika ariko turarema abakinnyi amakipe azashaka niba uyu mwana wumva ibinyamakuru byo baba byandika bati Simba iramushaka Singida iramushaka iyo rumu yisigamo ashobora no kuza bikanga umukinnyi ya flopping asi gitangaza shaka kuwenda klima ibindi factor nyinshi n'imikirire hano mu Rwanda ndikana mugora n'ibindi ariko ikiza Leonidas mu migurire kugura profile nk'ingi y'umukinnyi ugaragara yego niba umuntu yabaye eri comme joueur muri championnat ya Burkina Faso ntabwo ari umukinnyi utoraguye ikiba gisigaye wenda nuko nguko ko kumwihanganira niba wenda byanza kimenyera sezo ariko byanze kunze ufite ikizere cyuko umwaka utaha yamaze kumenyera azagukinira umupira nuko nanone ikindi aza gukina muri ya shampiyona y'iki y'ibyaha none se ariko ashaka gukora difference ku giti cye niyo haba ari mu byaha mkinyi mwiza akaba intumwa y'Imana mu banyabyaha mkinyi mwiza ashaka gukora performance nziza atagendeye ngo bari mu akabarote mu mudugudu wa Sodoma na Gomora ubwo ikiza Leonidas cyo kumuzana bishobora gutuma na Lamine Bawenda niba aragatege atashiragamo kwavuga ati baramazani nta kigenda babaka bari bahari nabandi nta nundi nimero 10 aperi yagira bakavuga ati reka nanjye duhanganira umwanya Lamine ariko Sharamine ba ntacyo atatweretse kidasanzwe arije nawe yavuga ati nanjye yari sezo ya mbere Lamine ba nta ahubwo umukinnyi ushobora kubona uzaperforminga ni Ramti yaterwa n'umutoza noneho dushyireho amafaranga kera kabaye nawe wate utarasodoka dushyireho amafaranga na n'ubu dushyireho senkani nawe cyangwa ijana njyewe n'umwaka w'imikino Ramti nakina neza I'm standing on the same position mpagaze kuri position imwe rero ndakwavuga ngo agatusha nagafite ngo yiteguye no kurwanira umwanya hari umuntu twahuye yaratubwiye ati Ramteri gutangaza ngo ari hatari cyane ngo isi mutangazaje nawe arakubwira ati umukinnyi ntagira ishoti umukinnyi utagira ishoti abaho jewe umbwire dushyireho intego nushaka umbwire intego tuyahe Maxime gusa ntacyo arakora nyine mu mupira w'u Rwanda ariko agatushe kariho Leonida ahubwo akamba ako nyine ariko se agatushe katagira yes ubwo rero uwo nuwo bita Laouf Memel Dao Burkinabe sikumbe na Tita kina mu ikipe y'igihugu inde yabendeje Faustin yagiye amaze kudusobanurira akaba rero uyu musore ikipe yiwe
ese Tanzania nibyo yabaye ya gatatu yabaye ya gatatu muri shampiyona ya Burkina Faso inyuma y'iyo bita Douane na Majestic shampiyona yabo izwi Saritas shampiyona yabo nayo yarapfapfanye shampiyona yabo shampiyona yabo igurisha yo iragurisha ntago abakipe yabo marana abakinnyi kabiri babaguruka kuko nk'uyu nguyu numwe mu bakinnyi bashobora kuba banabahenze muri APR hagagiye munsi y'amafaranga 100,000 ariko asinye nawe imyaka myinshi kuko urumva niba umuntu Simba yamushakaga kuko ubushize wabacitse witwa Jacques Pantulu Diarra akaba APR yarageze kuri 220 y'amadolari kare yari yagejejeho ya kipe y'ubutumugura 500 Esperance harya uyu tubwiye ko ashobora kwa muranga harya Panturo we ntiyakinaga muri Burkina Faso kinaga muri Burkina Faso muri Saritas yenda cyakomeye kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo zana umukinnyi ukiri mutoya kina mu ikipe y'igihugu urumva ufite ejo hazaza icyo gihugu cyagaragaje ko ari ufite ejo hazaza hanyuma nawe umurere kuko twebwe ntitukishoboye kurera dufite n'abacu bato barihitinga bahita bapfuye bageze mu ikipe nkuru zino zihemba neza abahitinga se bahe ko shampiyona yacu yapfuye itakibakinisha niba ujya kugarura umurenga nuko nta kurera uhari igihe kizagira ubwa Pereza no kuri kabiri w'imyaka wo muri Burkina Faso cyangwa wo muri Cote d'Ivoire kubera ko nta urerwa ariko Leonidas navuga ko ari uko hatari kurera ahubwo abo bato ntabwo bitabwaho ntibakurikiranwa ko impano zo zirahari siko kurerwa se oya kurera bararera ahubwo bakangirika abana barahari numbwire ngo abakinyi bato barahari oya abana baboneka ariko nyine kurerwa aya marushanwa abantu bari kujyamo ntibabona abakinyi bato kurerwa mvuga nuko guhabwa icyizere cyo gukina ukiri muto ibakuzwa ahubwo igene kurerwa bararerwa ahubwo gukuzwa kujyanwa mu cyiciro cy'abakuru oya baravuka ahubwo barakubwira bati Rayon Sport urabona abo bana bamuza baguruka umva Faustinho baravuka ahubwo ntibarerwa yawe imirere yabo irapfuye iminsi igihumbi ni myiza Leonida abana baronswa ariko abana mu Rwanda bacutswa neza umva kwakurera navuga nukuvuga ngo niba uwo mukinnyi nkamuza waruvuze emera umuha iminota 15 mu mukino uri gukina wemera uvuga ati nitarani mu kuzamura akora ayo makosa nkuko byarangiye n'ukuntu kwibagirwa ko ikipe yawe ejo izabaho ni wibagiwe nufata abana bawe ukavuga ati ikikuru nicyo kizajya kirya cyane moto anashaka nazarya uyu mikureze azakura nawe mukuru umutoza ushobora kumanajinga imikinishirize y'abakinnyi rwiza kandi nawe ufite ko nta kuntu wambwira ko ugaburira ikipe nkuru intoyo ukayanga ko nta kuntu wambwira ngo basindi Paul nta mwanya bigeze babona wo gukina kandi nyine ikipe n'undi yarakinaga yatsinze ntumushyizemo ukazanamo bahirenga kanga bakaza bakiruka mu kibuga ugategereza icyo bazakora ukakibura sindi Paul ya nta mwanya yahawe ugiye kubaza ukabaza APR wenda niba ifite academy eske ngabo muramukurikirana mugashiramo ubushobozi bwose kugira ngo abana zamure bazafasha APR cyangwa mureba babandi bo kurera ite gusa aho nyine ni byo kibazo matche amicale z'intare mubwira abafana banyu kwiza gukina buryo nabo bajye kureba abana bafite babotara bagatanya bati uriya mukurikirana ukajya kureba n'iki ntari mariye iyo APR niba ujya kugura lisene kandi hari abana wareze bageze kimwe cya kabiri abaheka Kiyovu ugasanga umupira wabona tekiniko babarusha abari urazana lisene na muzungu biki kandi wenda wazana umwe muri bo muri babandi babana rene cyangwa se babana ubashakira inizanyo nziza bakurirayo nibarangiza bazagaruka bagukine kuko bamaze kuba macu nk'ubu kwa Kiyovu Sport hari igihe batabonaga udufaranga Odasa akagenda akipfurikana abakuze urumva akabaha prime abana tibariya n'abana bagende bajye mu ntare bagende basanga ati bitarabagaburisha urumva iyo nayo si imirere kati bitakaza girirwa amasabana abana bakirukanka bagakora ibishoboka byose bagakina hanyuma bajya gutanga prime ukayaba bamwe bakaba batura umubi abandi badatura umubi urumva rero no kurera ni strategy nyinshi ziba zikomeye ubwo rero biraza kurangira abakinnyi bazamuka amakipe ari bujye kubakura hanze niba APR koko itangiye kubona ko igura n'abandi b'imyaka yo hasi bato n'abanyu mutangire mubaho umwanya kandi bakurikirane kuko nanone iyo budget musohora mu ntabwo tsirita imana tukure kumva ngo ni direct technique tutamubona ni mu bana hariya tose abo bamunyankindi bande nabande bangabo babone tubabona hariya nabo bazamura tutabona mu mwaka
bandori tubonemo abana bakina muri APR Football Club nawe ujye wishimishamo ugati uriya mwana n'uwanjye nazamuye nk'uko rubona yakwicara akavuga ati Clement n'uwanjye nazamuye Pierre n'uwanjye nazamuye. hari aho byageze birahagarara byarahagarara. wenda twizere ko Bagiye nk'uko gushyiramo n'umutoza yabivuze bitazaba disikuru nk'uko no mu Umutoza myaka aravuze ishize ati, "Nanjye yari ariko- bimeze Toza aravuze ati nanjye banyoheje nzafasha bato babo ariko twareba buri mu gihe uwo muzanye wese arabivuga ariko nitumuboneye bazanabafasha kwirinda ibiyobyabwenge nabyo yabivuze umutoza wowe uyu aperi yaravuze ati biri mu byica abana nabyo nyine ko rero iryo rero rizakore kabisa hari umuntu umwita ariko namwe murakabya cyane ngo aperi ngo yatwara gute umukinnyi Simba twavuze ko Simba yamuvuzweho ntabwo twavuze ko aperi yayipejeje ko we aravuga ngo warabikompa ngo murimo murakabya cyane ngo mwumvikanisha ko umukinnyi ngo ari igitangaza aha ubwo ngo aperi ngo yamutwaye Simba ntabwo ari byo nuko Simba nayo yamushaka ikipe ishobora kubishaka umukinnyi ikabivamo none se yuko yamushakaga akajya uriya Jack ko yamushakaga akajya muri Esperance ubwo yiza kumubona abantu bari bamba Esperance se yigeze mushaka byose ibyo ku isoko umukinnyi amakipe amuguriraho ko ifashe neza igatera ashobora no gusanga wenda Simba hari yamurebaga nk'umushahara muke oya shaka usanga nawe itari ifite nawe kandi itarabirangiza ngo ibigano bigende neza indi kazi wenda kwangu n'undi birashoboka ko hari n'umuntu wayimuyipropozaga wenda yitaramutekereza byose biba bishoboka ntabwo ari ukumugira igitangaza rero ngo aperi ngo imupapuye Simba nk'uko twavuga ati aperi ashaka Celestin akwe na Simba iramushaka na Yange ejo wenda agasinya n'ahandi cyangwa nawe akajya